Nitwa Marcel Rutagarama nkomoka mu karere ka Kamonyi by'umwihariko cyangwa se précisément umurenge wa Mugina cyahoze ari commune Mugina wenda mbaze mbere gatoya ya génocide yabaye niga mu mwaka wa gatandatu amashuri yisumbuye birumvikana ko nari umusore noneho mu gutangira twebwe iwacu twari dufite hari ahantu hitwa Jenda na Kabugondo twari dufite abantu duturanye bo mu yindi sekiteri baturutse ahantu hitwa Zandiza twabitaga ngo ni abakiga njye numva mu mateka bavuga ko babaga ari abantu bazanywe iteka ahantu bashyirwaga iteka ahantu hari abatutsi kugira ngo isaha nizagera bazakora akazi kabazanye noneho mu gihe imbarutso ya jenoside yabaga murabyibuka nyine ubw'indege ye wari umukuru w'igihugu yaguye habayeho ko nk'ahandi hose mu gihugu aho ngaho iwacu Jenda abantu bose batangira gutangira kureba n'ukundi kuntu waba uri umututsi aho utangiye aho wajyaga ujya kurahura ntibagukundire ukagenda cyangwa se bakaguha umuriro bakubwira nabi bagucyurira mwishe umubyeyi wacu ubundi bakakubwira bati ntihahane ntimuzaducika ku buryo byari byatangiye kugaragara yuko hari ikintu kirimo gitanga amarenga tugarutse inyuma gatoya se wari ufite ababyeyi nari mbafite nari mfite mama papa yari amaze umwaka apfuye azize indwara n'abandi mwavuganaga abandi twavuganaga n'abana umunani barindwi nijye nasigaye jyenyine abahungu n'abakobwa abahungu twari batanu abakobwa bari batatu bose barapfuye uko ari barindwi baguye muri jenoside na mama wari ugeze aho umbwira ukuntu byari bimeze nabi ariko se mbere y'uko ibyo biba ibintu by'umwuka mubi mwari mubayeho gute mu rugo mwari mumeze mute bo twebwe iwacu twari abantu twari famiye yifashije data yari umuveterineri wo mu cyaro wahembwaga nk'umufonksiyoneri wa leta yari umuntu wari waradufashe tekereza ko yari yarabashe kuturihira amashuri yigenga yari acyaduka mu rwanda kuko nubwo twari tuzi ubwenge ntitwabashaga gutsinda ngira ngo ni ibintu byabaga ku batutsi bose murabizi ntitwashoboraga gutsinda kandi turabahanga bukeye umusaza nyine nk'uko yari afite amikoro yari afite inka ze yoroye akajya agerageza akadushakira ukuntu twakwiga mu mashuri yigenga icyo gihe hariho apakope na aperubunga na apasi jenoside yabaye niga muri apasi yewe icyo gihe nari ngeze aho nkubwira yuko abantu bari batangiye umwuka watangiye mubi watangiye guturuka mu baturage cyane cyane abo twitaga abakiga abo bakiga biza kugera ahantu ku itariki ya 11 ndabyibuka umusirikare witwa Batakanwa yagize gutya atoroka urugamba yari yagiye mu gisirikare ariko yarasanzwe ari umuntu w'umuka abo bita bakarasi ku gasantere k'iwacu hafi aho bita mu Kabuga noneho atoroka urugamba aje twumva nimugoroba barimo baravuga bati Batakanwa yaje kandi yazanye amagrenade menshi n'imbunda yaje ahetse igikapu cyuzuye imbunda aravuga ko aje ashaka kugira nta mututsi ugomba kuraraho ubwo muri iryo joro kuri uwo wa mbere ku itariki 11 njyewe biranyorohera kuko mbyibuka amatariki ndacyayibuka ndacyabasha kugerageza kwibuka cyane cyane ay'ingenzi uwo Batakanwa bimaze kumenyekana ko yatorotse urugamba yaje yazanye imbunda habaye ku mugoroba bimaze kuga inzego z'ibanze zimaze kumenya yuko uwo Batakanwa yatangiye kuruye umwuka mubi mu baturage batangiye kumutinya
wari burugumestre w'icyo gihe cyari komine mugina yitwaga Christian Ndagijimana aza nimugoroba ninjoro aza kumufata aje kumufata amutwara kumufunga muri iryo joro aje kumufunga muri iryo joro ubwo ngubwo abakarasi bahoze ari abakarasi bagenzi baravuga batera kuri komine nijoro mu gicuku mu masasa tazijoro bati tugiye kumubohoza bagiye kumubohoza ubwo mu gitondo bagiye yo kuri komine bigaragambya yo bucya mu gitondo mu rukera nka saa 12 abona bamumere nabi abo babwiye ati ndamubahaye nta kundi ubwo bari batwaye amakamyoneti y'abacuruzi bagenzi babo bari aho ngaho nabo bari babishyigikiye baza bamuzanye induru ziza zivuga zigaruka kuri ka gasantere twari duturanye nako bati turamubohoje intambara ubwo itangira ubwo ngubwo hagati yacu nabo noneho bati ikigiye gukurikiraho niki nuko twataka cyangwa se dushaka abacuruzi babakire babatutse ubwo batangiye kwa guhihwisa wari mukuru wanjye witwaga Manuel Rutayisire icyo gihe nawe yari umucuruzi wihagazeho umucuruzi wari ufite umucuruzi wo mu cyaro wari ufite butike na bare n'umuntu wihagazeho hanyuma batangira gutekereza n'undi mucuruzi wari ufite nawe wari umeze nkawe witwaga Kusima Sebucyandi noneho babakarasi bagenda bafatanyije na ba baturage twise abakiga baturutse zandiza na za Nyabikenke baje gutura muri sigi mu cyahoze kitwa secteur kero bo baraje batangiye bishyize hamwe batangiye kure mu dutsiko ariko hagati aho ngaho kugira ngo babanze kwisuganya neza habaye inama yakoreshejwe kuri bukiye bwa kwa kabiri babanze kumubohoza habaye inama n'uwitwa n'uwahoze wabaye burugumesi witwa Ngironsanga Onesphore ubu arafunze ngira ngo uwo nguwo nawe wabaye moteri cyangwa se umuntu yavuga ko wari wabaye kugira ngo wakoze ku buryo bwose bushoboka kugira ngo jenoside ikomere muri mugina noneho arangize yakoresha inama aho mu isoko ryo mu Kabuga tangira kubabwira ababwira ati ibintu byahindutse ntabwo biki bya bindi mugomba gukora uko mushoboye mukirwana kuko bigaragara ko abatutsi bate igihugu kandi bashaka nta bandi bashaka barashaka abahutu noneho bati n'ikimenyimenyi dore umwana wacu yaraye mu munyururu kandi yaraje gutabara avuga wa wundi witwa Batakara amaze gukoresha inama iraremura saa 8 mu gutyo ku manywa iremuye ariko twe ntitwagiyemo ntitwashobora gukandagiramo nibyo twumvaga abashobora kuduha amakuru batubwiraga bati yakoresheje inama mu Kabuga ahanaha yavugiyemo ibi n'ibi ubwo amaze kuyikoresha amaze kubumvisha neza yuko igishakishwa kugeza ubu noneho ibintu byahinduye isura ari umututsi batangira kwisuganya ati nimwisuganye mwishyire hamwe hasigaye abatutsi muhangane nabo ubwo ako kanya baratangiye ingoma ziravuze amafilimi baravuze bahereye bahita bajya baheraho muri secteur yitwa Kero baje gutera uwo mucuruzi nababwira itwa Kosima Sebucyandi noneho baza bagana aho kwa hafi kwa aho yaratuye Kosima Sebucyandi ni ahantu hitwa ku munini urebye ni ahantu twese twasaga na ku munini no mu mataba twasaga twa naho tubatuye turi miryango y'abatutsi turi benshi noneho baza noneho tugerageza turavuga tuti ubwo baje kudutera ureka natwe twirwane ndabyibuka abakuru banjye
abaturanyi ariko ubwo icyo gihe turacyari kumwe twese n'abahutu turacyari kumwe kuko byitwaga ko ari segiteri cyeru iteye yindi segiteri itwa Kiyonza turagiye turwa dutangiye duhuriye aho ngaho mu Kabuga no twahuriye ariko turwanisha amabuye duterana nabo amabuye abafite nabo bakadutera amabuye biza kugaragaramo yuko batawabatakanwa afitemo amagrenade yahaye bamwe mu bakarasi bagenzi be amagrenade tugaterana amabuye uko duterana amabuye tugacishamo kuva batega grenade grenade iza kugera gutya iza kumugoroba turwitwire turwana iza kugera aho ngaho iturikana umwe mu icakaguru umwe mu bahutu bari kuri ku ruhande rwacu noneho imuturikanye undi muhutu nawe witwaga Karirangabo nawe arapfa ya wacitakaguru nuwitwaga Marche n'ubu ngubu we ariho ajya aboneka ushora umuntu ashobora kugenda akamubona noneho bigezaho ubwo kumugoroba Majoro witwa Karangwa yari muri gendarmerie Majoro Karangwa Pierre Claver abarahageze twiriwe turwana ahageze agaragaza ko ashaka kugira ngo ahoshe izo iyo mirwano yari hagati yacu nabo bakiga ariko twese tumubonye turavuga tuti buriya turakize agiye kugira ikintu tumarira ahageze ahubwo sinzi uko yagendaga yihugikana akagenda yihugikana bamwe byari nko kubabwira ati ahubwo ni mwe mwongere mu murego ko baba hutu babiri umwe acita kaguru undarapfuye bitangiye guhindura isura Majoro Karangwa arababwiye ati murabona mwebwe abo muri mukura gutera amagrenade murimo muricamo bene wanyu mushaka abatutsi nyabo ubwo deja namaze kugera muri genocide hagati yatangiye rebye turi mu ntangiriro zayo ariko ku musozi wacu noneho bigeza aho ngaho batangira baratwirukankana tukagiye tugeza hagati natwe tukabasubizayo nabo bakagenda bakadutsimbura nk'ibirometero nka bibiri natwe tukabasubiza inyuma nk'ikirometero kimwe bari benshi birumvikana gutyo biza kugera nimugoroba kwa kabiri neza kuri wa kabiri twese twananiwe ku buryo imiryango imwe y'abatutsi bamwe bari bahatangiye guhunga bagana kuri paruwasi ya Mugina abandi bashakisha ukuntu bakwambuka ngo bagane Burundi kuko ni kumayaga neza ushobora kugenda ibirometero bikeye ukaba wajya mu gihugu cy'u Burundi bo bigeze aho ngaho kwa gatatu mu gitondo karekare wagiye kuryama natwe turataha ariko nta batutsi baraye mu ngo twese twagiye tugenda buri wese akagenda arara mu masaka ngewe nkanjye ubwanjye nzi ko nagiye kurara hari urugo narayemo rw'abahutu ariko nabo ntibari batarasobanukirwa ibyo aribyo ntabwiye nti ndashaka kurara mwamba bari nkarara ahangaha baranyemerera abandi b'iwacu sinamenye ahantu baraye bakuru banjye hari mukuru wanjye wari umwarimu we yagerageje kurara mu rugo na mama n'abandi bantu noneho mu gitondo karekare ingoma ivuka ibyuka ivugira ahantu ku gasantere k'ubucuruzi kitwa Mwiramba noneho aho kandi hari muri yandiri y'abantu nakomeje kubabwira twitaga abakiga abo barangije iyo ngoma iravuga noneho umwe mu bahutu aza kutuburira nibwo ko yaje iwacu yakoraga muri filime ya Cyeru aza tubwira ati ibintu nsize Mwiramba aho ngaho ati noneho ni umwisho birarangiye niba basanga mu ngo zanyu kandi bavuze ko mu ngo bashakisha bashakamo urugo rw'uko kubukeye ari bo data bivuga ko twari mu ngo zihigwa nuko hagataho ngaho cyabaye n'iki
twaratangiye gufata ucyubashe gufata ukagenda tuzi ko tugiye hehe kuri paruwasi abandi bari barimo bajya kuwa gatatu ndabyuka nibwo nagiye tujya kuri paruwasi ya Mugina ku kiliziya twageze twahurira n'abandi bantu benshi abaturutse mu yandi masekiteri abaturutse za Bugesera abaturutse za Runda abaturutse na Ntongwe kuko ibyo byaterwaga n'iki hari twari dufite umuburu w'isiri utari washatse kwerekana yuko cyangwa se utari ufite mu kuraje no gushaka kwica abatutsi cyane cyane ko yari umuntu ukiri mutoya abantu bari babyirukanye abenshi kuko yari mbere yuko ababuru w'isiri yari umwarimu abantu bakoranye nawe icyo gihe yari generation y'abatutsi bakirangiza noneho tugenda duhungira aho ngaho kuri paruwasi hari naho hafi ya commune tuvuga tuti bya byose ntabwo tuzapfira bo tubaye aho ngaho wahunganye ibishyimbo wahunganye utuntu twose dushobora kuba washyira mu nda noneho turagenda tuhageze tumaze kuba benshi tumaze kuba impunzi nyinshi z'abatutsi aho ngaho kuri paruwasi hari kiliziya ebyiri bamwe tukajya turara muri kiliziya imwe abandi tukarara mu yindi abapadiri bari bahari baba Espanyol ku munsi ukurikiyeho nabo badusezeraho bati byarangiye turatashye twebwe iwacu ari twigira iwacu muri Espanye tubonye ko abazungu bagiye hari abapadiri kandi twakekaga ko bashobora kuza kudufasha turavuga tuti ibintu birakomeye ntabwo ibintu byakomeye byahinduye isura ariko hagati aho ubu ngubwo twatekerezaga yuko birangira bishobora kuba birangira aho ngaho kuko twabonaga hakurya amazu yacu batangiye kuyatwika hari ahantu twitegeye ku buryo tureba imisozi iwacu ukuntu amazu ari mashya batangiye kuyatwika noneho mukwatwe muri icyo gihe abapadiri bamaze kudusezera baragenda bagiye turara aho ngaho ntabwo bisanzwe tuguma mu buzima bw'inkambi busanzwe nk'ubwo ngubwo bw'iminsi mikeya ariko hagati aho ngaho wangiro nsanga arimo arirukanka muri bene wabo afatanyije n'aba directeur bitwaga ba Kalisa Felix nabo n'uwo majoro witwa Karangwa bose niko biruka nka mu bahutu bagenda babwira bati ntabwo byarangiye bene gushuje nyuma gatoya nta ruhari yagiraga rwo kuyobora nyine ndaza kuko niho nari ngiye kumukugereraho ya ubwo ngubwo hagati aho ngaho muko ni nako ni ku inama zirimo kubera mu miryango yacu hirya aho twari dutuye zabo bari abakuru ba jenoside mu gutegura jenoside harimo uwo ngiro nsanga ngize kuba burugumesire harimo umudirekiteri witwaga Kalisa Felix harimo n'abandi benshi n'abatwaga bakabirigira Leonari wahoze ari umucamanza ndakeka hanyuma harimo n'uwitwa Mariko nawe wari umucamanza abo bose bari baraturutse iyo ngiyo za Nyabikenya abantu bari baraturutse bari basanzwe n'ubundi bahora bamenasa abasaza bacu bababwira ibintu bibi mu tubari baba basangiye kumva amukubise ijambo aho ngaho ribi cyane ugaho mukaba muraho muri abana mubizi yuko uriya muntu atari umuntu mwiza none bo barimo barakoresha amanama yo kuzadusanga kuri paruwasi aho twahungiye noneho uko twagendaga duhunga hari imiryango imwe itara yabashaka kurezista ikagumayo niyo yazaga itubwira iti Majoro Karangwa avugiye hana avugiye mu kabuga yuko ushaka gutwika imbagara neza abanza akazirundanya ubwo bivuga yuko byari kugira ngo babanze batwinjize kuri paruwasi twese twakwirwe abatutsi bose bo muri komine Mugina nicyo cyabaye kuko
twese kuwa kane ngira ngo twari twamaze kuhagera hari kuwa kane twari twamaze kuhagera kuwa kane twageze twese abaturutse mu masiteri yose yose aragize ukomine uko abantu birumvikana bamaze iminsi ingahe nta ugira ikintu afungura nta ugira ikintu ntamaze tubona baza no kugera ahantu amakano twajyaga kuvoma namazi yo mu gishanga twajyaga kuvomaho baza kugera aho barafunga iyo ngo tuzicwe n'inyota batubujije batwirukanye iwacu naho twashobora kuvoma ngo tujye tunywa amazi naho barafunga bakora bariyeri zikikije iyo paruwasi zigose iyo paruwasi ya Mugina noneho bigeza ngaho kwa kane mu gitondo ariko wari burugumestre Kalisi ndagije imana ya tacyari kwa kane muri amatariki 19 18 buryo su kwa kane nibwo yaje aza kudusura mu nkambi araza aratubwira ati biragaragara yuko umugambi wo kumara abatutsi wo uhari ntabwo ngiye nibabwira ngo ndahagara aha ngamba rinde nubwo mfite abapolisi bakeya ariko icyo nzagerageza gukora nuko nzabafasha nkabaherekeza bakabageza ikabwaye mu gihe ari aho ngaho adukoresha iyo nama ahagaze muri kamyoneti ndabyibuka ya komine umuntu yaramurashe amurashe arya muri kamyoneti hasi niyo amahirwe yagize arabanza ahita rokoka noneho umuntu arirukanga yirukanse tumwirukankaho tumwirukanseho bo sinari mu bamwirukanseho nzi ko bamufatiye pfo mu gishanga abasore babashe kwirukanka cyane bari bafite ingufu bamwirukankaho bamugarura baramukosora nyine nawe agwaho ngaho ku byagaragara ko yaje nawe yaturwanyaga yaje kutwica noneho byahindutse urubanza mu rugamba mu byukuri tugeze aho amaze arongera arabyuka akoresha inama ntabwo yagize ubwoba kuko nawe yari yaraciye mu rese mu ishuri rya gisirikare yari umusirikare muri make araza akoresha inama ati nubwo bibaye tumwihangane nzagerageza kubarwana kuko nzashobora kose twitugumaho ngaho muri icyo kizere tuvuga tuti azakomeza turwaneho noneho bigatuma inkuru zigakwira bati ku Mugina hari umurugumesiri we wanze kwica bigatuma bikurura n'abandi baturage bahehe abe mu mujyi wa Kigali abo mu Bugesera abo muri Runda abo muri Ntongwe n'ahandi n'ahandi bose bahungira kuri paruwasi ya Mugina bazi ngo barahabona ubuhungiro kubera umurugumesiri we wagaragaza yuko adashaka kwica noneho uko baba genocidaire bakomeye bakoreshaga inama muri bene wabo basigaye mu cyaro bababwira bati ushaka gutwika imbagara arazirundanya noneho arake baniko hagati wabo batangira gutekereza uburyo bazadusanga kuri paruwasi noneho ubwo kuri paruwasi kudusanga biratangiye ubwo kwa kangahe ndakigari kwa gatanu batangiye gutera igitero giturutse ku gasoko kuri centre y'ubucuruzi ya Mugina ku isoko ugereranyije mwari nk'abantu bangahe kuri paruwasi ya Mugina kingereranyije nubwo kugeza ubu ngubu nta bushakashatsi bwimbitse twabashe gukora twe turabasha kwikorera nakubwira yuko twari abantu bageze nko mu bihumbi hagati ya 30 na 40 gutyo kuko urumva ntabwo ari Mugina yonyine hari ndi komine yitwa Kanzenze hari komine Runda hari komine Ntongwe ama komine 3 yewe hatabuzemo n'abaturutse Kigali hano muri Nyarugenge abo bose n'amakomine ni hafi ya hahuri ku buryo byageze ahantu noneho kuryama tukajya mukajya muburaho umwa aho washira umusaya byibuze cyangwa urubavu noneho
tu kuwa gatanu mu gitondo nibwo batangiye gutegura ibitero bateguye ibitero icyo gitero cya mbere cyaturutse ku gasantere ka ka mugina ka karemeraga isoko kubera ko hari amafamili amwe atarashyaza kuri paruwasi yabanje kujya kura ku gasantere yije kubera ko bari bafitemo amazu basto noneho nibwo niyo yatangiye kubona yuko kuri paruwasi kuri yo santere haje igitero mu gitondo cyane wajya kumva kuva nko mu rutoki rutoki rukikije gasantere ndarwibuka narwo rwo n'urwoko wo mu rugumese wa kera ngira usanga hageze gutya twumva haturutse induru nyinshi cyane n'amafirimbi noneho uko induru niko baturitsa baturitsa tukumva na magrenade bamwe bati no ntagara magrenade bati ni namasashe batubaho bahagabarayiza bakayaturitsa kugira ngo twikange bati mwe muretse tujye kubona tubona baturutsa hagati y'amazu baje bambaye ibishangara ubundi bakambara ibintu bituma utashobora kumubona mu maso neza hagati aho ngaho ariko niko ukenda ubona muvoma zaba abandi bayoboye genocide urababona rwose harimo nk'uwo major Karangwa harimo nk'uwo wahoze ari burugumesitiri harimo uwo directeuri directeur namubabwiye yitwa Kariste yitwa Karisa Felix harimo nk'uwo mucamanza yitwaga Mariko harimo undi wigeze kuba burugumesitiri witwa Nkurunziza Emmanuel harimo nta nundi wina wigeze kwa burugumesitiri twaga twagira mu ngo Francois abo bose abacuruzi aha abacuruzi nabo ndabakugereraho nabo bose abacuruzi abari bakize bageze aho ngaho bakajya batanga imodoka zitwara babakarasi cyangwa bya birara noneho akaba aribo baza kudutera kuri paruwasi noneho igihe amafirimbi avugiye kuri iyo santere y'ubucuruzi ya Mugina nibwo abari basigaye mu mazu cyangwa abari bagerageje kwihisha ku gasantere b'abatutsi nabo basohotsemo baravuga bati tutaguhangaha reka dusanga abandi kuri paruwasi bazamuka birukanka igitero ubwo cya mbere kiba kirabirukankanye kibazamuye kuri paruwasi ubwo biturutse kuri bya bindi yari yavuze ati ugomba ushaka gutwimbagara agomba kuzirundanya n'abasigaye hehe mu bakusanye bajye kuri paruwasi tuzabicireyo neza bazamuye baraje badusanze kuri paruwasi noneho tugeze kuri bageze kuri paruwasi ababona aho bajye kumusaba barahabona abatahabonye nabo bakarara aho ngaho bicaye mu kibuga noneho tuza biza batanye noneho turavuga tuza kwiyoroganiza tuza kwishyira hamwe tuti aba bantu badusanga hano kuri paruwasi mureke natwe dutangire turwane nabo dukoresheje iki amabuye ndabyibuka twahise dufunga imihanda yose yazaga kuri paruwasi yose turayifunga dushyiraho amabariyeri natwe noneho uko batangiye kudutera ndibuka ko abagore bajyaga kudutundira amabuye mu bitenge bakaza bazanye abagore nk'ababiri bakaza bazanye amabuye mu gitenge bakaza bagasukaho ngaho twebwe abari abasore abagabo bakuru batukajya kwirwa duterana amabuye turwana nabo iminsi igera nko kuri itatu bukira bagata bakaba barananiwe ariko uko turwana nabo ntihabuzemo uwo urashwe ntihabuzemo uwo bategere nade akaba apfuye ndabyibuka niko umuhungu twari duturanye twa Gasangwa yapfuye kuko yaguye gutyo bamutegere nade ku kaguru we aza no gupfa ahita apfa rwose ako kanya twamurambitseho ngaho sinamenye n'ukuntu yaje gushingurwa noneho icyaje gukurikiraho ni iki twakomeje kurwana nabo ariko
kwa gatanu twarwiriwe turwana nabo kwa gatandatu twirwiriwe turwana nabo ngo hari ku itariki 23 z'ukwezi kwa kane ndakeka 22 na 23 na 24 yewe oneho kwa mbere ku itariki 25 z'ukwezi kwa kane nibwo bashatse bakoze gahunda yo kujya kwiyambaza impunzi zari muri komine ntongwe impunzi z'abarundi zari zarahaje izo mpunzi zari impunzi za kera zo batubwiraga zo muri 73 zari zirimo batubwiraga ko muri iyo nkambi hakorerwagamo n'imyitozo ya gisirikare uko bitegura kuzatera mu Burundi ku buryo natwe iyo nkambi iyo iwanyu bagutumaga nk'aho ngaho muri ntongwe umvaga umva gufite ikibazo kuyicamo wayicagamo bari bamburanaga ukajyana igare bakarikwambura ukagaruka n'amaguru waba ufite akantu keza wambaye inkweto nziza bakayigutwara bajyaga urwomo cyane bivuga ko abo bajenosideri bari barabatekerejeho bari batangiye kubatekerezaho bati umunsi jenoside izaba bari tuzabifashisha aho niho ngiye iyo nshubije amaso inyuma ntangira gutekereza ko jenoside yari yarateguwe habwo nta bintu byose byabaga ngo ubone ngo nimanuka ni ibintu wabonaga biri ku murongo kujya kuzana nk'abo barundi nibuka ko bafashe kamyoneti y'umucuruzi witwa baguma wo mukabwa undi wo mu bibungo witwa Karikstendera Kariste bitagaruta beshya bose barafashe kamyoneti zijya kubatunda zijya gutunda abo barundi zabavanaga nk'ahantu nk'imwe mu birometero nka 25 gutyo gusa ni igishanga cyacagamo bakambuka bagahita baza baraza baba bantu zabo kubarunda ku musozi ahantu twaga imbayaya aho baturebaga neza bahera mu gitondo babarunda kuri uwo wa mbere bahera mu gitondo babarunda tubareba saa 2 saa 3 gutyo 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 biza kugera saa 4 bageze saa 4 noneho baba maze kugwira baravuga bati byo byose uko tungana gutya twiteranyijeho na uko twanganaga muri mugina hiyongereho na izo mpunzi z'abarundi dushobora gukwataka bari abatutsi bo kuri paruwasi tukabanesha kandi muri abo barundi hari harimo nabo n'abafite imbunda hari harimo nabo n'abafite imbunda kuko bakoragamo imyitozo ya gisirikare niko twumvaga dukeka ko nabo bari hari harimo abafite imbunda ubundi tuga n'uwo majoro abatari bazifite yarazibahaga kuko yari umuntu urinzwe yari umuntu ukomeye cyane mu gihugu yashobora kuba yafatana komine yose akayimbura noneho baraza kuri ako gasozi kitwa Mbayaya bayibirewe bakora inama bayirangize nibwo batangiye kuzamuka bati noneho tuzamuke ku gasozi kitwa nyirarihinga bati tubatake noneho n'ingufu nyinshi baraje turwanye nabo pe turwanye nabo icyo gitero cyo kuri 25 kuwa mbere ndabyibuka turwanye nacyo amabuye imiheto y'iki ngubwo harimo mu mpunzi z'abatutsi harimo abari bahunganye imiheto n'amacumu ariko urumva akarasa rimwe bikaba birarangiye adafite nk'imyambi ibiri akarasa wa mbere agasigana wa kabiri acungana no kugira ngo wenda aze kwirindisha ku munota wa nyuma noneho biza kugera ahantu nimugoroba kubwije nka saa 12 bananirwa nabo bananiwe natutswa twananiwe baraza babanza kwinjira batwinjiza muri za kiliziya za zindi ebyiri naho zimbabwira hari kiliziya bari barubatse kera yari yashaje hari na kiliziya nkuru yubatse yitwa ko ari nshyashya yari imaze kuzura noneho baragenda babanza igitero cyo kwa mbere kirabanza cyica abo muri ya kiliziya ishaje kuko nta miryango yagiraga nta n'amadirishya yarakigira bahera bagajya bacisha amagrenade mu madirishya bagatera mukumva imiborogo y'abana ukumva abakecuru barimo barataka kuko niho abakecuru bari baragiye kuryama ukumva abasaza barimo barataka gutyo gutyo tubanza byonyine ubwabyo
aho nge nari nahungiye muri yo kiriziya nini kubera ko nari twari nari ndi mu batera amabuye baje batwirukansa hafi twahise tujya ni muri kiriziya nini yitwa ko ari ishashe noneho barabanza bajye kwica hepfo muri yo kiriziya ishashe ibaze kumva urimo uri ahantu mu nzimwe barimo kwica mu indezo kumva abana baraboroga abana barahamagara ba nyina abasaza ababye bakecuru barahamagara abakobwa babo n'abasore babo bati mwadutabaye bazi ko bakiriho ariko ubwo bya ni kubona ari cya gitero cyarurangiza pe noneho iryo joro abo mu kiriziya nini twebwe bananirwa kumena inzugi ngo binjiremo badusangemo uko bakubita urugi twebwe tugagenda tugafata ku rugi twazaga turi nk'ijana tugafata ku rugi rwa kiriziya rwa metalike tukarufata tukarufunga tugakomeza twari twarashyizemo ingufuri imbere ku buryo batabonaga uko bafungura bagakubitaho grenade ntigira ikikora izo bakubiseho ntihagire tukagira amahirwe ntigire n'umwifata ikomeretsa gutyo ariko iryo joro barananirwa barataha bamwe barataha bahasiga uburinzi bw'abasirikare bafite imbunda nkeka kugira bari bazanywe n'umujoro witwa Karangwa bamaze babo hasize ku buryo warungurukaga twarengurukiraga muri ntuza muri kostra za kiriziya urabizi ko uburyo kiriziya yubatse bifite utwenge ushora ahantu warungurukira ukabona abantu bafite imbunda bagose urugo rwose rwake isambu yose ya kiriziya bivuga ko niryo joro utashobora kubona ukuntu wasohokamo ngo uhunge baturajemo baturazamo tuburwo duhunga iryo joro byibuze mu gitondo kare batubyukiraho igitero kirongera kiragarutse tuti ukujya tukarwana nabo tugasubirayo kuko twari dusigaye turi bakeya twongera gusubira ku rugamba nabo gutera n'amabuye hanyuma hakaba n'ikindi gitero cyaturutse inyuma bari yaranje bagabana noneho baravuga bati twatakira mu muhanda umwe twatakire mu rundi ruhande no mu zindi mpande baratugota biza kurangira batwinjije muri ya kiriziya ku manywa rwose y'ihango ndabyibuka batwinjiza mu kiriziya noneho batwinjije mu kiriziya dukomeza kongera gufata muryango wa kiriziya bakajya bakubitamo uko noneho kuba uko nabo babaga bafite ubwoba harimo nge nabonaga nabo bafite ubwoba batinye kwinjiramo bavuga bati aba bantu nta wamenya bashobora kuba bafite mu imbunda noneho uko hirya nko mu rugero nk'ahantu mu magriage habaga harimo imyenge abakecuru cyangwa abadamu bari twari turi kumwe mu kiriziya akaba afite amazi mu ndobo akagenda yabona uca abaraho abatakiyeho ngaho akamumena amazi noneho akabaratarati nawe yigiye kurutyo nundi hirya ku rundi ruhande akababikoze bakababikoze gutyo dukomeza kurwana mu byukuri ntabwo wumvaga ntabwo twumvaga ikintu gituma dukomeza kurwana nabo muri iyo kiriziya twaharwaniye hafi amasaha agera kuri atatu biza kugera ahantu kumanywa neza hagati za saa munani batuganjije ariko umuryango wa kiriziya munini bawukubise bawubomoye noneho bateye za grenade nta kintu batazanye bazanye ishoka barawasa bazanye ikimbi ibintu byose bishoboka n'ukuntu bari benshi baravuga bati uyu muryango nta gutunana uyu munsi turasiga tusenye ubwo ni kuwa kabiri ku itariki 26 nanjye nari ndimo aho ngaho hagati aho ngaho ariko bashiki banjye na murumuna wanjye bapfiriye na mama bapfiriye muri ya kiriziya yo hepfo niho bari bihishe nimbo niho bari bari gusa uko murumuna wanjye niwe wabashije kurokoka wabashije kuva muri iyo kiriziya ntoya niwe waje asanze sinzi ukuntu yagerageje kuza yinjira muri ya kiriziya nini mu ijoro turabonana arambwira ati mbashije kubona mushiki wacu witwa Pelagia bamuciye umutwe ngo nawubonye atuna wowonye aho atunguwe ndishwa ko yamaze gupfa ati mama we yari mu kiriziya nini ntoya ntabwo ukuntu batemuzaga nazi ntabwo mpamye ko yarokotse atariko nawe yamaze gupfa
ubwo akundi nabiri wese nari umva umuntu wari mu wa gatandatu nari nari nzubwenge numvaga ibya cyari cyamaze kuba numvaga ko bose bamaze gupfa noneho ubwo ngumaho ngaho tugumaho ngaho ugenda mu umuntu wanje muri iryo joro na waraye aho ngaho noneho batura ngo ni kuwa mbere mu ijoro nibwo yaje niyo yaturutse twararanye aho muri ya kiliziya nini batugose ntawe ushobora kubona ukuntu yaturuka yahunga noneho kuwa kabiri nibwo twiriwe turwana na cya gitero y'amasaha atatu cya kindi cyarurangiza cyo kumaraho cya ku itariki 26 kimazeho baza kugera aho ngaho bamena wa muryango munini badusangamo imbere abo tuzi abo tutazi jewe nkanjye ubwanjye haramo narinzi muri abo bakarasi twari twariganye muri primaire nari mbazi ubu sinana namazina yavuga na yababwira pinshi ndabazi harimo abo bitwaga baha umugabo bitwaga yibamwitaga Nairobi ama abo bitaga ba Saveri nabantu babaga baraho ngaho nubundi babakarasi batigeze babona ikinyabufura na gitoya cyo kiwabo bakomoka no mu miryango nubundi itatangurire ubwo tuza ubwo bamaze kutugeraho mu kirizi imbere bati bavuze filimi bati buri wese nasohoke mu amanitse amaboko kese twemeza kuko wabonaga twese batugezeho na bundi buhungiro twari tugifite cyari gitero gikomeye gifite imbunda amagrenade twe nta kintu dusigaranye n'inzara munaniro inyota byose dusufite twemera gusohokamo twamanutse amaboko ubwo hari nka imbere ni mu kibuga hari umunyinya ndawibuka umunyinya munini w'ingaza marumbu niho bagiye batwicazamo bati buri wese yicare hasi jewe ku giti cyanjye ndabyibuka nambaye inkweto umuntu wa mbere araza arambwira numva umwana wo muri secondaire nari mfite wo muri famiye wenda yifashije nageragezaga kugira agakweto keza nari mfite nari nuko nari nahunganye gakomeye umuntu araza arambwira ati baza umpereze uwo nkweto arayitwaye atwaye ipantaro nari nambaye nsigara n'ikabutura imbere noneho ariko ubwo n'abandi bose bicaye batwicaje nk'abakora uruziga uko buri wese yicaye afite umuntu umuri inyuma ufite umupanga noneho jebwo ku giti kubindeba noneho bamaze kuntwara ibyo byose amaze gutwara inkweto amaze gutwara ipantaro amaze gutwara ishati nsigaranye agapira nari nambaye imbere byose arabitwaye nabandi uko bari barimo babakorera hagati aho ngaho kuko buri wese yari afite umuntu umuri inyuma bati mbere y'uko dutangira gukora akazi abagore nibasohokemo aha ngaha bo batanze ihumure ngo nta ihumure ngo nta muntu uri bubica ariko byari kubabeshya byari kugira ngo wenda bazi kugenda babicira mu nzira cyangwa bajye kubabohoza ikindi bavuze nibuka mbere y'uko dutemagura baravuze bati nta muhutu waba yibeshye akaza akaba arimo aha ngaha ndabyibuka ko hari bamanitse intoki babaza amarangamuntu barayabereka batari bazi ibyo ari byo hari wenda noneho ariko benshi wabonaga ari utuntu tw'utwana tw'uduhungu twari twapfuye kuza tutazi iyo tugana iyo tujya tudasobanukiwe ibyo ari byo noneho bamaze kurangiza kuba shuwe yuko nta muhutu wabo ugiye gupfira amaho ngaho nibwo wa mumajoro yari araho ngaho acunga ubona ari we uhagarikiye ibyo bintu byose aza kubwira umusirikare ajyamo hagati umusirikare ajyamo ahantu wo ku musaza wo ku munini witwaga Simoni ajyamo afata ifirimbi ati nimvuze ifirimbi mutangire ariko kugeza kuri uwo muntu utagewe numvaga banza wenda hari aryo gishobora kuba cyarankije
umvaga naravugaga nabazaga imana ise kuko mana urumva ko turi bupfe gutya urumva uri butureke tugapfa gutya ubanza hari imana ari mu kukwibaza ibyo bibazo byose imana ari wishora ko yaranyumvise noneho barasifuye basifuye umuntu adukubita ahita nkubita umuhoro niho ahangaha nyine mubona ankubita umuhoro mu mutwe kuva icyo gihe sinongeye kumva nongeye kumva nijoro mu gicuku imvura irimo kugwa nkangutse sinzi ukuntu nagize gutya niba ari shobora kuba nari mvuye muri koma ubu nibwo byibuka nkategeza ko nari naguye muri koma noneho aho nkangukiye mu gicuku ngerageza kuvuga nti iyi mirambo yose iri ahangaha nkajya ndeba ngerageza kureba nkabona kwa kundi ubona inka ziba ziryamye ahantu mu rugo ari nyinshi cyane ariko ari imirambo iryamye baho ngaho ndavuga nti birumvikana ko njye nshobora kuba ntapfuye nta buryo nashobora kuva muri iyi mirambo nkajya kwihisha byibuze hakurya y'umuhanda cyangwa mu masaka ahandi hantu kuko unsanga ahangaha ndi muzima nanjye arampora mpuzanyice noneho bo ngerageza guhaguruka nahaguruka nazamuka najya kugera ahangaha ariko hagati aho nkumva umugongo uri murandya nkagira ngo n'impiri bankubi umuhini bankubisemo unci umugongo noneho uza kugera aho ngaho ngerageza guhaguruka inshuro nk'icumi najya kugera hagati aho ngaho nkikubita hasi najya kugerageza kugenda nkumva ntibishoboka ariko sije simenye sinkamenye ko bantemye mu mugongo ubu nahangaha mu mugongo hose harimo inkovu sinzi niba umuntu yazibereka aha hose bari batemye bashakaga gucamo kabiri nahangaha noneho ubwo kutabasha guhaguruka nuko bari banciyemo kabiri mu by'ukuri aho hose bari bashatse bashaka gucamo kabiri nza kugera aho ngaho nkoze mu mugongo sinzi ukuntu nakoze mu mugongo nkumvamo amaraso nkumvamo ikintu ibintu bitose by'amaraso ariko mfite inyota abantu barambwiye bati nuko bari bavuye amaraso umuntu yavuye amaraso ngo agire inyota cyane nkoze mu mugongo nibwo naje kwibuka ndavuga nti bantemye baciye umugongo wanjye mo kabiri bawutemye noneho ubu nta kundi ntacyo ndi bukore sinshobora kuva ahangaha nta kundi ni ukugwamo ni ukuguma muri mirambo nkategereza ko hagira umporahoza bukeye nibuka ko hari umuntu bazaga gusaka imirambo twaraye aho ngaho mu gitondo turi mu mirambo njyewe nguma ndyamye mu mirambo indyamye hejuru undyamye ku kaguru undyamye mu mutwe hirya avuga nti reka ngume gutya nkaho nanjye napfuye nkora nkaho napfuye nta kugaragaza ko ndiho ariko hagati aho harimo haraberamo inama bakaza ba bandi bari ku buyobozi bwa jenoside babiyoboye baziye ndibuka ko hari umwagoronome witwa Kanyanzira yakoreshejemo inama mu gitondo bukeye bwaho akoresha inama yabazanye ba bandi bazaga mu gitero arababwira ati ndagira ngo mbashimire ibyo mwakoze iyi mirambo yose mureba ahangaha ni mwebwe mwari kuba muharyamye so mwakoze rero mwakoze kandi mwikorera iyo mutabatanga ngo mubagire gutya ni mwebwe mwari kuba muryamya ibyo ndabyibuka nabyumvise n'amatwi yanjye ariko nanamubona kuko icyo nashobora nukubura ijisho gatoya ariko ntashobora kuba nkavuga ningaragara ninahumeka bikagaragara ko ndiho aba bantu bose baje kurebera imirambo baje kumva n'inama barahita banyica burundu nguma ndyamye aho ngaho muri iyo mirambo ryamamo
nanga kwiyerekana twirirwaho ngaho ariko mu kwirirwaho ngaho hari abantu bazaga gusaka imirambo ibuka ko hari umuntu sinakubwira ngo ninde waje ankuri note ijana mu mufuka mu mwikabutura nene nsigaranye yijinks na nambaye akuramo inote ijana ivanze n'amarasarage aratwara mwumva aragenda twirirwamaho nimugoroba ku gicamuzi nka za saa kumi n'imwe gutyo nibwo ko hari umuntu uhaciye umudamu uhaciye afite bibiliya sinzi ahantu yaravuye mubonye kuko nabonaga abari aho ngaho kuri paruwasi bamaze gutaha basahuye bajyanye ibintu byose byari kwa padiri bamaze gutaha nabo barangije inama bajya gusahura bahita bataha umudamu mubonye nzamura akaboko mwereka kundiho mbona araje ngira amahirwe mbona araje ndamubwira nti wambabariye ukajya kunzanira ukareba ahantu wankurira amazi aragenda sizana yayakuye yagiye mu gipadiri banza amazi yaho yaragikora aragenda avoma mu kajere mu gacuma aranzanira aramandango nkayi rwose numva ndamubwira nti wakoze ariko sinakubwira ngo ninde simuzi ariko amazi ndayanyoye maze kuyanywa numva ntangiye kugarura agatege birumvikana ariko uko nagutomeraga yarambuzaga ati winywa amazi menshi arakwica ati nywa makeya njyewe nkumva nakomeza nkinywera yashatse no kugumana agacuma arabyanga ati oya amazi yaza kukwica ndaye aho ngaho nanone ku itariki 26 ubwo baturangije naraye aho ngaho oya ni kuri 27 ubwo ngubwo naraye aho twiriwe aho ngaho hakorewe iyo nama niko numva duva ari 27 niriwe aho ngaho nabwo banzaniye ayo mazi wo mu yanzaniye ayo mazi noneho twiriwe aho ngaho basaka imirambo biza kugeza turungirana none iryo joro hari harimo abatarapfa neza harimo abataranogoka kwa kundi nibuka ko umuntu yaje gusaka imirambo w'umugabo nkamubwira nti wambabariye ukanyica burundu ati se ndakwicisha iki ati ndakwicisha iki reba gerageza kuko ukuntu ndiho meze n'ubundi napfuye reba nk'ikintu wahonda mu mutwe birangire imana urebe ukuntu ikora ibitangaza ati buretse wenda ati ndaje ndabikora ari we aragenda kugira mu gusahura mu kujya gusaka imirambo mu gutanguranwa n'abandi ngo bataza kuza bakamutwara bakamutanga amafaranga wenda ari mu myenda y'imirambo umugabo ntabwo yanyishe ntiyanyica noneho ku wundi munsi bukeye nibwo haje batangiye kuvuga bati ni uguhamba iyi mirambo iranga izi ntumbi zose ziraha kuri kibuga cya paruwasi murebe amabwiriza yatanzwe n'aba bandi n'abandi bari bayoboye jenoside bati biragaragara yuko abazungu ni abantu babi bashobora bakoresha za satelite barimo baratugaragaza ku mateleviziyo y'isi yose ngewe nkeka ko nibwira ko ari amabwiriza yari yaturutse ku rwego rw'igihugu hejuru bati muhambe iyi mirambo yose abazungu bo gukomeza kuyifotora noneho bakora ikintu kimeze nk'umuganda umuganda wo guhamba umunsi karekare mu gitondo bukeye bwabo nibwo abantu baje bajya guhamba gira amahirwe mu baje guhamba simuzi umuntu wangezeho arambwira ati ati dore mbonye umuntu muzima ariko ntiyabivuga cyane ntiyabivuga ku buryo abantu benshi abari bakaze mu bwicanyi babyumva ati se wowe kuri muzima ati turaguhamba uri muzima rero nutavanga ati gerageza uva ahangaha yaranje urebe ukuntu wava ahangaha ese ndahava gute ko nabasha kugenda reba ntibarantemye ahantu hose sinshobora guhaguruka ati yaranje genda nkuruza kabuno
hari nko kuva nkaha ngaha ugakora metero ariko bo ntekereza kuvuga ngo nje mu masaka yari nyuma ya kiriziya hari nko muri metero nka 500 kuva ari gice cy'kilometero kugikora ukuruza kabuno nta bundi buryo nagendaga no byari gukuruza kabuno nagerageje gukuruza kabuno ndagenda kabuno ndagakuruza tekereza gukoriza mu metero 500 ukazikora guhera mu gitondo nka saa 4 ukagerayo ukinjira mu masaka saa 11 z'ijo z'umugoroba mbasha kwinjira muri ya masaka marse twari tugeze ahantu ahantu ba umuntu yaje mu mirambo akagira ati irwaneho uve hangaha cyangwa se tuguhe ngo tuguhambe uri muzima uvuga ukuntu wagiye ukururuka ugakora metero 500 kuva saa 4 kugeza saa 11 z'umugoroba wakomeza ukahambira aho hantu urumva ni nzira ikomeye cyane by'ukuri nuko gusa bene ubu buryo bwo gutangamo ubuhamya tutaje tubona uburyo twabe umuntu yabivuga byose ariko ni ibintu bikomeye cyane nkubwo byonyine ubwabyo nk'uwo muntu ntushobora kumenya ahantu yaraturutse umuntu ajeje gushingura guhamba yabitegetswe arakubwira arakuburiye ati nutava handa guhamba baraguhamba uri muzima ushobora gusanga kubemera ushobora gusanga nka marayika ngo naragiye nakururuka ngendesha kabuno ariko ndasa n'igisimba numva nakunyagirwa ibyondo amaraso ibintu byose biri ku mwenda yanjye ndagenda ninjira mu masaka ndagenda ariko nshakisha mu by'ukuri mvuga ngo ndebe ninjira mu masaka ndebe ko nazagenda nkomeza ngenda mu masaka nkururuka nzagira amahirwe ngere ku Kanyaro ku mugezi wa Kanyaro nzirohemo nashakaga ikinyica burundu bikarangira kuko nabonaga ntashobora kuzakira byari byararangiye mu by'ukuri ndagenda nca mu masaka akubitana n'imyumbati ihinzemo nkagerageza kureba ko nawucukura tikiza n'ahantu gucukura umwumbati bikunanira ugakoresha amenyo ukarya mu gitaka nkarya mu gitaka kugira ngo ushakishe urebe ukuntu kuko nicyo kintu nashobora gukoresha ucukura n'intoki ntabwo byakoraga nta kaboko nikakoraga kuko byose byansabaga kunama numvaga nta kintu cyashobokaga noneho nashobora nacukuza amenyo nkacukura najya kumva wenda nkumva uko ncukuraza ubutaka mvanaho amenyo mvanaho nshyira biragoye kubyumvisha mu mutwe ariko narabikoze byarabaye hari najya kumva nkumva ngeze ku mwumbati umwumbati nkavanaho navanaho igice hari igice ngicyo nkiryana n'ibishishwa kuko ugitoro ari byashobokaga nkakiryana n'ibishishwa ubundi nkabanguye kuri gitaminsi nyumbati rura ugasanga ni ndagenda nzakuza kugera ku rugo rw'ahantu hafi y'agasantere ka Mugina ku rugo rw'umukecuru wari ufite abana cyicuru twagagenda noza warufite abana bari banzi bari batuzi shaka kugerageza mvuga nti ngende mparare byibuze ndakenda mpageze ndabakomanga njya ku dirishya ryabo ndakururuka njya ku muryango ndakomanga cyane baza kureba ikintu kibaye byari byo hano ngo yanafunguye umuryango yarebeye mu dirishya aravuga ati ninde ukomanga ndamubwira nti ni Marcelo kwa kobuke mu matabi jenda atusura shaka iki ndashaka ko mwana ryamisha azabonejo gukomeza ati genda byanyu ntago buziko byarangiye ati mvira ngaha ntago ugiye kunyicisha ati byanyu ntago buziko byarangiye abantu akabatutsi kashobotse aturashya mari cyanga karanyuruka bona byumva gusa nkubora bya wa mugani ni nko gutekereza kujya gusaba ubuhungiro ahantu bidashoboka hana abantu bose bamaze guhinduka ibisimba noneho ndagenda sesera mu miyenzi yabo ndagenda nigera nyuma y'urugo mu masaka tujuru komeza nza kugera ahantu ngira amahirwe ngo ku giti cy'amacunga ariho
kugira ngo nzabashe kweguka fata icunga gutya bwabaga ari ubucunga butarera nibwo nashatse gufata ngo mburye ndatangira nkajya neguka nibwo niho natangira hare gukeka nkeka ko ari bona natangiye kujya neguka gace neguka gace nkafata wende akaboko kamwe ngagafata igiti cy'icunga namahwa kufata mwihwa rika kuzomba nkahita nca icunga nkarya nta gutonora ntaki ubwo ngubwo nkarya gutyo nuko ndayaho muri ayo masaka nyarayemo imvura nako niko irimo kugwa biza kugera mu gitondo kare kare nshaka kugana hehe kuri komine ariko kugana muri komine kuri komine nuko nari numvise yuko nkiri muri ya masaka ntararenga umuhanda ntarajya kure bamaze guhamba iyo mirambo kubera ko hari harimo ubwana butapfuye abantu batapfuye burundu hari harimo ubuntu bw'ubwana bakubise nk'akaboko we umwana akaba afite ashobora kugenda ariko akaboko karigari gashobora nta kibazo afite cyangwa se bakaba bamutemye nko mu bitugu we gusa cyangwa bamutemye nko nk'akaguru ariko ashobora kuba yagendaga ku buryo bworoshye noneho baza nkiraho mu masaka aza kumva aba grand genocideri babandi bari bayoboye genocide bamaze gukoresha inama bamaze no guhamba ya mirambo yari mu kibuga cya Kiliziya baza kuvuga ngo hari imodoka z'ibitaro Kikabwayi ejo bizaza byari itegeko ngo ryari ryatanzwe na prefe wari w'icyo gihe ngo zizaza gutwara iyo mirambo zikayitwara mu bitaro by'Kabgayi izina rya prefe heka icyo gihe ya yitwaga Wize Fideli ndakeka noneho ariko sinigeze mbyumva bivuga nuko numvaga bavuga bivugisha bari bamaze gukoresha iyo nama ariko ndi nko muri metero nke cyane mu masaka wumvaga ibyo bari bahita mu muhanda barimo bavuga bati bavuze yuko ngo buri yabwana n'ubundi butanapfa ejo imodoka izagusanga kuri komine izi butware ubujyani Kabgayi kubuvuza noneho ngenda ibyo ngibyo mbizi nkomeza gukururuka muri ya masaka mbizi yuko hari imodoka zizaza ariko ngo zizanye n'abanyururu bazaza gutanga inkunga cyangwa se umusada wo guhamba wo gukomeza guhamba kuko intumbi zari nyinshi cyane uribaza guhamba abantu 40,000 ngahe uhambisha kandi suka izo bagombye ubwo bagombaga kuzana katerpilari noneho njyewe aho naraye mu masaka ndabyuka niyemeza guca kugenda mu muhanda ngana kuri komine noneho icyo gihe nari natangiye kugendesha kabuno ariko noneho n'amaboko ashobora kuba yakora hagenda nkambakamba ubundi ngakuruza kabuno nkabandananiwe natera metero ebyiri nkabandananiwe nkicara nkaruhuka nibuka ko nageze ahantu mu kiziba kukinyuramo birananira akigendamo nkamyivura gutamo noneho nza guhura na wa mwagurunome wa undi wakoreshaga inama buri munsi aza kumbaza ati sha uwa hehe mubwire wacu kuko yari umwagurunome papa yari veterineri bari baziranye cyane noneho aramubwira ati arambwira ngo eh guru wawe sha ngo ni wowe ibyo byose ngo ushobora kuba ari wowe usigayeho wenyine ngo abandi bose twabishe ngo keretse ngo ngo kwa so wanyu bashobora bakihishahisha we baba bari mutugishakisha okay ngo ariko ni hahandi nawe burapfatu noneho mu gihe akimara kuncaho birumvikana ko yari amaze kubona ko ntacyo ushobora kuba nakora kibi mu gihe nyimara kumucaho umwe mbona umupolisi umwe wa komine aratambutse nari ngiye kugera ubwo nari nshigaje nka metero nka 800 ngo ngere kuri komine
kuko ndi hafi ndi kwa muganga nari ngeze imbere yo kwa muganga bazi kumugina bahita bahumva bahita babyumva kuko ni hafi cyane ahita umupolisi wari kuri moto ngezeho arahagarara kuko na sai nari nteye ubwoba cyane barambonaga bose bakikanga bagahagarara kugira ngo barebe icyo kintu cyaricyo ese ni gisimba umuntu niki yoweza amaraso avanze nibyondo uragenda ukururuka hasi noneho umupolisi ndabyibuka iryo jambo aravuze ngo nyamara ngo uyu muntu wone mudasanga ari inyenzi ngo yigize ibi bintu wishaka ngo gushaka ngo kuzana bene wabo hangaha ndakomeza ndamureka ndigendera akajya vanga ariko ngo umwaritsi tukamurasira hangaha bikarangira kirenga tekereza yandi ntacyo ushora gukora ni iba babikoraga nahita mfa burundu kuko giye cyo gihe nari namaze ku buzima bwose bwari bwarangiye numvaga napfuye burundu byarangiye ndagenda ngo mfite gahunda yo kujya kuri komine kugira ngo za modoka z'ibitaro by'ikabwayi ni ziramuka zije nkuko babivugaga nange zizantware turagenda turyama sanga kuri komine hari abandi bantu bakomeretse ariko benshi babana abandi babakobwa baryamye munsi ibiti bya gereveria byari biri hafi ya komine nubwo ibirirwa baryamye amasazi n'ikindi minuko barindire za modoka ko ziza kuza kera kabaye tubona nka saa 9 saa 10 ziraje zije zishoreranye na makaterpirale aje guhamba ariko harimo abanyururu bari bambaye imyenda ya kinyururu twarabarebaga baraza baza guhamba bamaze guhamba baza kuri komine batunaga badushyira muri zo modoka ariko icyaje kunshigisha burundu n'uburyo batunaga muri zo community nibuka kugenda ngiye muri community bambanje munsi yabandi umuntu yankubise yanazeho gutya anaga hejuru y'abandi umugongo numva birarangiye noneho burundu umugongo uracitse ndavuga nti ngenda mboroga inzira yose ariko nkavuga nti wenda turi bukire ndemera ndabyemera umuboro wose abataka badataka kuko bagiye badupakira nk'upakira ibishyimbo cyangwa se imyaka hari bumvikana nk'umuntu ugiye bari batemye umugongo naravunikaga cyane noneho turagenda aho tugeze kuri bariye kubera umuntu uko twari dufite twari tumaze iminsi igera kuri ine mu Masaka twari twaratangiye kubora ibisebe byacu byari byarabuze bata abo bantu mubajyanye he batenaga ari abantu n'imirambo tugiye guhamba hano bariyeri bagafungura twagera ku yindi bariyeri bikagenda gutyo abo bantu barajya he n'imirambo bagiye kujugunya heka ko wenda hashobora kuba arimo nk'uwo asobanura ati ni perefe atanze itegeko ry'uko babatwara kwa muganga abantu wenda si hose yapfaga kubivuga ariko nzi ko ayo magambo nayumvise bayavuga abari batwicaye hejuru babanyuru bumva babaga batwicaye hejuru yicaye ku ruhande kuri kamyoneti yabaga amaguru ye yicaye mu bikomere byawe noneho nza turagenda tujya kugera igitarama imvura igwa itegwa cyane ndabyibuka turagenda tugera i Kabgayi aho i Kabgayi ho byari ibindi kudupakurura uzi gupakurura nk'upakurura imyaka unaga icyo ufashe ugahita unaga hariya icyo ufashe ugahita unaga hariya ufashe unaga hariya muri bya bikomere nari mfite nibuka ko umuntu yanaze kuri sima ku rubaraza rw'ibitaro
kubabara sinzi niba nari nkibabara ntihana nabaye igiti gusa icyo nibuka cyo nuko nasaga nabi cyane nari gisimba atunaga aho ngaho ku muryango w'ibitaro abandi bose baza bakukumba batwara batwara noneho iryo zoro sinzi hari umuganga wakoraga mu bitaro by'Ikabgayi mwene wabo wababandi bishe batwicaga baduhigaga mu byara wa majoro karangwa akaba n'ongiro nsanga yari nka nyirarume cyangwa se wabo noneho arafite ibintu bapfana mu miryango arambona kubera ko yari umuntu wakundaga aho ngaho Ikabgayi hari mukuru wanjye uko adata wacu yicije yigishaga mu seminari wahabaga babaga ari abantu bahorana buri gihe abonye aramenye ati merci ni wowe ntinjyewe ati se ati nuko bakugize ntinuko umuganga n'ubu rwose gusa nuko sinjya mubona ariko ngiye kugita cyanjye mubonye numva namushimira kabisa arambwira ati ati nuko nguko bakugize asabandi baba biti abandi bose barapfuye bose noneho ashaka kumubaza amakuru ya mukuru wanjye ngo numve ko hari we nabyibuze we yabakiriho cyangwa yaba yarabonye ubuhungiro byibuze ngo zamfashe hoze ese Auguste abahe ari he aracyahari bo ngo Auguste akagukumbira hari ko yaba yarapfuye ngo Auguste ngo baretse ndaza ngo nzakubwira ahantu ari ngo arahari cyo nzicyo ariko yamaze gupfa byararangira apfuye noneho ikindi arambwira ati reka nkwereke icyo nagukorera muri rijoro yo kugushakira igitanda hanyuma ejo mu gitondo tuzaza turi kuri twagerageza kudoda aho mu mugongo batemye gitanda aragerageje ashatse sinzi umwe infirmiere yabwiye aragishatse arakibonye banshyizeho nta no gushaka n'agashuka namba kukunyorosa bahise kukanya banagaho bahita banagamo ndara muri iyo mbeho yose taramara konza n'ahantu akonza cyane noneho ngumaho ngaho naryama mu gitondo araza mu gitondo ariko akaba hari abanyeshuri bigaga muri mu ishuri ry'aba infirmiere b'Ikabgayi harimo bubara bagumye aho ngaho bihisha aho ngaho barabagumisha ngo bakore mu bitaro by'Ikabgayi niho bakoraga stage ariko babahagumisha bo nteka ko babahagumishije hari no mu buryo bwo kugira ngo bajye bakomeza kuvura XFR bakomeretse kuko nta handi hari hasigaye ibitaro byakoraga n'Ikabgayi kuko murabizi ko hari naho leta y'abatabazi yari iri noneho umukobwa umwe w'iwacu witwa Esperance aza asinze ukuntu yabimenye ko nahaje ko nahageze mu gitondo mbona ngezeho anzaniye igikoma sinzi aho yagikuye igikoma mu gikombe kidanywa arambwira ati se ati noneho nta kindi kintu dushobora gukora ati ni ugushaka abaganga bakaza kugerageza kuza kudoda tugatangira kuvura ariko bakudoze bihita bihura n'ibyo wa muganga witwa Bosco yambwiye ku manywa nibwo baje kuntwara muri sale ya operasiyo baragenda bantera ibinya bagerageza ngo kudoda baradoda hamviriye mu kinya ariko nabwo mbabara cyane ndababara ambwira ngo bandoze kanguka gusa bwakeye nkajya mbona ba infirmiere baje kuntera inshinge buri munsi naterwaga gatatu mu gitondo saa sita na nijoro noneho
ariko muri abo ba infirmiere niho waburagamo abana aba bana beza akaza akakuvura anakubwira neza ubona rwose cyewe nakigaga ko babaga ari aba infirmiere b'abatutsikazi nabo baje bagumyemo aho kugira ngo bihishemo base naho bihishe nkuko nibashobora kugira hanze iyo bahagera bari kubica nabo mbaho gutyo nkajya mvura uwo mukobwa w'iwacu biza no kugeraho ahantu imiti irashira mu bitaro irashira kubera abo basirikare bakomeretse bahazanaga benshi biti bakaba aribo bayiharira noneho nza kugira izindi ngorane muri sare banshyizemo kurwariramo ninjoro hari abasirikare bari bakiri bazima yewe no muri babandi bari bimuga cyangwa se bacitse amaguru babandi babaga bagenda babagendanwa bo bazaga kureba gusaka mu bitaro abantu bari bazima babatutse ngo babatware buri munsi buri joro buri munsi umuntu yaranyorosoraga kuri ngo uyu mututsi ngo mu murindirije iki noneho yakorosora agasanga hano nari mfite igipfuko kigera ha akabona mu mugongo hari kindi akabona kunda hari ibindi bipfuko hose hakizwa n'icyo kintu nk'uyu nguyu ngo mumureke ngo n'ubundi ngo arapfa agakomeza akagenda akajya ku kindi gitanda undi akaza akanyorosora nawe akabona nk'ibyo byose nk'uyu nguyu nawe arapfa mu kanya mu gihorera dukomeza baho gutyo wa mukobwa kiyaranza mu gitondo akabwira abagenzi be ati uriya murwayi muze kugerageza ni musaza wanjye mumunyitireho muvandimwe muze kureba ukuntu warayizamu aze kukomeza mwiteho rwose kubyo benshi nari natangiye kuvuga gusa icyo ntashoboraga gukora ni ukubyuka ngombe najya kuri toilette noneho nza kujya n'amahirwe akana akaba umwe infirmiere w'iwacu aza haza kuba gasaza ke gatoya kaje guhunga kaza nako karorongotana mu byuko y'amasaka kaza kugera kabwaye karahamusanga akazana ariko na mu rwego rwo kusa naho ari kugira ngo agahishe agashyira ati "Yo ryamana na Marcel anga yore kuri umuryamana aho kubona icyo kurya ni ikibazo kirwa mukabwirirwa ariko hari ibiryo byatangwaga by'ibitaro mu bitaro bazanagamo pate jaune zirura ukayirya bakagira kuyiguha batinze nta kintu uri buyifatishe bakayiguha nimugoroba nka saa cyenda kubera byasabaga ari nke cyane aho bayizaniye bakayibaha irura bamwe mukabibona abandi mukabibura nuko kwiberaho muri ubwo buzima bukeye uko nabonaga baza kundoba buri munsi n'amagambo bazaga bakavugira muri sare bavuga guti ndarara uyu munsi ariko ejo sinzawiriza niko byabaga bimeze noneho mba muri ibyo bitaro bukeye nza kubwira wa mudokiteri ndamubwira ntariko aha hantu ndyamye ndabona nta mutekano hari muri sare niba umuntu ufite ikintu wamarira warebye ahantu wanyimurira mu yindi sare ko ahangaha nijoro baza kuroba baza gutwara kwibamo abantu kunange amaherezo bazantwara arambwira ati ahantu mfite nkeka ni ahantu harwariye abasirikare sinzi niba bwari uburyo bwo kugira ngo noneho ashyire neza mu bagomba kunyica cyangwa niba yari afite umutima wo kuntabara simbizi icyo yatekerezaga ati harimo umusirikare umwe w'inshuti yanjye ati nagenda nkagushyira ati ukaryama mu gasare kabo ati komisa wenda hajya icyo gihe yajya ababwira yuko batagukoraho uru wanjye aza kunyimurirayo anyimuriyeyo iryo joro yanyimuriyeyo uwo mugoroba banyimuriyeyo nibwo nagize ibibazo muri sare yose bafungura inyenzi mutuzanyemo ni ya hehe uyu muntu watemwe gutya ni umututsi uko byagenda kose nta bandi batemwe batemye muri iki gihe n'abatutsi nibwo ko
hari umusirikare umwe waje kumbaza ngabushanga ubona ubu nabwo uri umututsi njewe oya nabwo ndi umututsi ngo kubera iki kandi uriye muteme wabaye iki muri iki gihe ndabwira nti njewe iwacu muri iki gihe abajura baje kudutera barantema byari kugerageza kwirwanaho ngo numve ko yandeka akamvira iruhande mu gihe kimbaza ibyo ngibyo wa musirikare w'inshuti ya wa mudokteri araza aramubwira ati ariko waretse umwana kuko ati umuntu urabona umeze gutyo urabona ari inyenzi turabona ari ikintu yakora arigendera aragenda bayaho ngaho kakana noneho uko bagiye muri abasirikare kakana kakajya kugenda kakajya gusaba ibiryo mu basirikare mu yandi mu bindi bitanda ibyo bashigaje bakabiduha tukabirya tungwa nibyo biryo uza kugeraho ngaho kubera kutagenda byimba ibirenge nkumva ibirenge birandye ariko naho ubona amaraso yabyimbiye mu birenge uza kubwira wa mwana nti gese nabyumvaga sinumvaga ibyo aribyo umwana akajya byuka akoze akoriye ankanda akajya afata ibirenge byanjye nkambwira nti bikande umve ko byibuze uburibwe bwashira kwituma yarasigaje nari ngeze ahantu amanura ku gitanda akazana ikintu sitani yari yagikuye nkitumaho ntashobora kugera kuri toilette nyayo nkitumaho akagenda akajugunya umwanda kari karageze aho gahinduka nk'akarwaza kanjye kubera ko yari kuko karakana ntibashobora kukitaho ngo wenda bavuge bataka n'agatutsi bajya ngo nakana ka intambara asanze mu bitaro karwariyemo kari kari gato cyane kagera nk'aho cyane kagahiga kakabonaho abasirikare ibyo bashigaje kakabandururira bitwa ko kanduriye ibyabo baririyeho kagahita kabikusanya byose kakabinzanira noneho nkabirya yabaga ari umuceri n'ibindi byose bashigaje nkabirya bikaba aribyo bidutunga noneho tubayeho gutyo muri ubwo buzima bakantera za nshinge ndakomeza ndaziterwa biza kugera ahantu tutangira kumva noneho amasasa akomeye intambara ikomeye ubwo ni inkotanyi ziri mu kwa Vansa zishaka kuzikabwaye twebwe twaba ari barwari mu bitaro twamenyaga ibyo aribyo twatangiye kumva dutangira kubyumva ariko ukabona abasirikare barwariye mu bo kwa Habyarimana bafite ubwoba ex-faru ukabona bafite ubwoba noneho umunsi umwe ibiri itatu ine gutyo icyumweru kirashira kumva ubwo batangiye kugera mu nkengero za Gitarama noneho ubwo turi mu kwa gatanu kugenda gushira kuko jyewe nkeka ko nageze mu bitaro Kabgayi mu mpera nko ku itariki ya 29 cyangwa 30 z'ukwezi kwa kane noneho ubwo buzima bwose bundi nari maze kubabwira bwose nabubayemo ndi naho ngaho muri iryo robaro baza gutwaramo abantu ninjoro ukuryamye muri abo basirikare ni kujya kumva umwe araje bavuye kwica basirikare ninjoro bajyaga kwica bakagenda bajyaga kwica kuko mu iseminari hari harimo abandi bahahungiye batutsi bahahungiye muri koleji Kabgayi hari harimo abandi batutsi bahahungiye aho hose ninjoro abasirikare bajyaga gutwara abantu bandi bafite za bisi na za minibisi zigenda zigapakira bakajya kubicira ahantu hitwa mu ngororero noneho baragenda noneho ukajya kumva nka saa tanu z'ijoro wowe wicuye kubera ko niribwaga aryamye haje umusirikare arimo avuga ngo ibi bitutsi nabyo disi ntabwo bishira mu gihe twabyiciye ngo reba nk'ubu ngubu ngo tuvanye bisi eshanu ngo ariko ngo baracyuzuye ngo batunane kubamara noneho ukagenda tubaho gutyo ukajya uvuga uti isahani izagera basagera abo bantu be ariko hagati aho wa musirikare sinzi iyo yagiye wa wundi wajyaga ndwanaho sinzi ukuntu yaje kugenda ariko uko barimo bumva amasasi agenda yegera Gitarama na za Kabgayi
nabo kabona batangiye guhangayika kera kabaye bigeze nko ku itariki nka 31 z'ukwezi kwa gatanu ta 30 baza muri asari twari turirwarimo twari turimo baraza baravuga ngo umuntu wese witwa umusirikare urwarima ngo wese ngo gende ngo yuriye bisi ngo bajye kurwara mu bitaro byo kugisenyi ariko naho ubwo byari uburyo bwo kugenda bahunga ubwo barafashe ibintu byabo byose barabipakiye batangiye kwimuka batangiye kwimuka shiduka sigaye muri sare genyine nako kana kambaga hafi nundi musaza nawe wari waragize mu sinarinzaho yari yaturutse uya bashaka kugenda aza kuza kugira gutya bona ageze muri avanya hakenda abonye kugitanda cyanjye araza amaze ati se bite mwaturubahe njewe iwacu ni kumugina ariko umusaza naramurebaga nabona ubwoba afite nkabona nawe ameze nkakeka ko ndavuga nti umusaza nawe ni umututsi bya byose nti nawe arahigwa umusaza aza ariko naje kubimenya nyuma ko nubundi nawe yari umututsi uhigwaga uwo munyabutare naje kubimenya nyuma kuko n'ubu ngubu ariho twigeze guhonana noneho tuguma baragiye badusigiye sare twenyine babimenye inkotanyi zamaze kugera muri Kabgayi nibuka ko ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu masaha yo kumanywa nibwo nagiye kubona mbona wa mukobwa w'umwe infirmieri azanye kuko aho banjyanaga hose ntabwo bangenzaga n'ibirenge banshyiraga kuri brancard barazaga bagaterura bagatereka kuri brancard bagatwara mbona aje yirukanka n'abandi ba infirmieri bagenzi be ati twimuke ati ntambara yakomeye baratwimuye batwimuriye muri ya mashuri y'aba infirmieri kuko seseri yari yamaze kwafata kwagira ibitaro byayo cyangwa se kwagira kampu zayo agiye anteretsemo anteretse muri seseri kize muri seseri mbona tubona yuko ubuzima bwatangiye bwagarutse tutangira twese kubyibwira abarimo baratubwira bati hano inkotanyi zahafashe batumwe ubu turi mu gice kiyoborwa n'inkotanyi batariko kuko hashobora kuza kuba indi mirwano natwe bakaturasaho turasabwa yuko tugomba kubakura ahangaha mukajya kurwarira mu bitaro by'i Nyanza kuko ho hamaze gufatwa kera baraye badupakira amakamyo buri munsi abazungu baraye badupakira amakamyo badupakira amakamyo kuri Brancard ari kugiye buri munsi niho bashyiraga kuko gisi n'abashaka kugenda bashyiraho batwaye mu bitaro by'i Nyanza tugeze Nyanza igihe bavuga ngo abafaransa baje abibuka neza nibuke amatariki yo mu kwezi kwa gatandatu bavuga ngo abafaransa baje nkeka ko ari icyo gihe bari baje ku gikongoro cyo gukora zone turquoise noneho baravuga bati ni ukwimuka tukava mukava i Nyanza mukajya kurwarira hehe noneho mu bitaro by'iririma i Bugesera yarongeye ariko ubu Nyanza tuba tuhamaze nk'iminsi nk'ine cyangwa se hafi icyumweru badukubise nanone mu makamyo baratwirukankanye n'iririma ririma hari ikiraro cya Rwabusoro niho batwaciye ndabyibuka nibuka ko abazungu twageze ku kiraro bakajya badukura kuko amakamyo ntiyambukaga neza ariko umuntu yashobora kwambuka inkotanyi zari zifite uburyo zubatse ikiraro zigikora cyari cyoroheje ariko warakanagiraga kikaba ntikiba cyagwamo uri umuntu gusa kitaracagaho n'imodoka noneho abazungu bakadukubita bakaduheka bakadushyiramo bakadukura bakaduha indi kamyo yari iri hakurya ikatujyana mu bitaro noneho batugejeje iririma kugeza ku itariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi twabaye iririma
ugiririmaho ubuzima bwari bwatangiye kusa naho bugaruka tugera turi mu CCR ari tugaburira baduha ibiryo byiza bakaduha amabiswi bakaduha icyayi icyo gihe wabonaga bisa naho bitangiye kuba byiza noneho tuzaba ku itariki ya kane abari bafite uturadiyo nk'aho twabaga turwaranye iririmaho noneho nari natangiye no gusindagira nagezeyo ntangira umuntu akajya mfata akaboko akangeza ku muri metero icumi ku kazuba najya kota akazuba ariko kuko ndi njya kota akazuba nza kugira ibibazo ndwara yo diyari ikomeye cyane diyari ikomeye pepepepe iteye ubwoba ndayirwara ariko abaganga bakambwira bati aba infirmier bati nabibabwira bagahita banzana imiti bigahagarara nuko ngeze twari tugiye Bugesera ntajya guhura rero n'abandi bantu b'iwacu kuko najyaga kota akazuba kakubitana n'umuntu w'iwacu nawe uri aho hafi nabo bari barahunze bagana iyo nzira nabo abagenzaga bari barabahungije bo bababwira bati mwerekeze za Bugesera bishyize kugera ku itariki enye twumva kuri radiyo ngo Kigali yafashwe na Butare yafashwe basi igihugu kiba kiba gifashwe gutyo aho ngaho sa naho nigenza noneho ntangiye gutera kugira banakora n'ikilometero n'amaguru ariko gahoro gusa nkaba mbizi yuko mu gitondo bamvura bamara kumvura nkajya kota akazuba nkaba nanatembera saa sita bikaba uko nguko nkaba nkajya kwa nkajya kwivuza bakantera urushinge wenda nkaza nkaryama gakeya ariko buri nkaza gutembera gutyo ninjoro bikaba uko biza kugera ahantu mu kwezi kwa karindwi cyangwa kwa munani hari amakamyo abantu bari batangiye kuvuga ngo barajya i Kigali kubera ko nanjye nari nigaga i Kigali nza gutekereza nti wazajya i Kigali wajya i Kigali byari byose ko hari abantu famiye nabagaho niga nkamenya wenda ko ushobora gusanga bariho nanjye nkabaho ngatangira ubuzima nza kugenda njyana n'abantu bwa mbere ngezeyo ba mbere batugeza i Kabuga imodoka ya mbere twajyanye nayo itugeza i Kabuga itugejeje Kabuga kubitana nayo n'abandi bantu bati murarara ahangaha i Kabuga ntago muri bukomeze i Kigali turaye i Kabuga hafi ya Kigali mu birometero nka mingahe sinzi n'impamvu twanaraye cyangwa se baturaje gusa icyo gihe urumva abasirikare nibo batangaga amabwiriza bati abakomeza ntimukomeze murara ahangaha kubera impamvu zanyu z'umutekano niho turayeyo bukeye ntabwo nakubwira ngo nakubitanye ari umuntu twakubitanye wo mu yindi komine twaje kwibwira dusanga twari bene yari mwene wacu mu bintu by'umuryango byakure ambwira ati jyewe ntuye ahangaha i Kabuga we bari baramu nawe yari arwaye baramukubise gusa ariko nta hantu akomeretse abana n'abashiki be yari umuntu yaracyo umusore nibwiye numva aramenye ati ngwino noneho si Kigali rukanswa ni kizajya uzabugeye bayi Kabuga tubanye nawe yarafite abashiki be bo bakajya bo bari ntacyo bari barabaye bo bakajya mu gitondo bakabyuka bajya gushaka ibyo guteka bakatugaburira tubaho ngaho ayaho ngaho biza kugeraho ngaho ngira amahirwe hari mukuru wanjye kwa data wacu wari waratabaye yaragiye ku rugamba aza kuza kurushaka aza kumva ko ndiho mbi Kabuga nabo tubana arahamenya njye kubona mbona araje arantwaye ati ngwino tugende tukiye ngo nagiye i Kigali ambonera famiye njyamo i Kigali ambwira ati buryamye ahangaha noneho biraharagera ubwo birimo biragenda bisatira mu kwa munani ni mu kwa munani ndetse bigisatira no mu kwa cyenda amashuri ari hafi gutangira ariko ni handi uko bandoze bari banandoze nabi
ndi kabuga nkajya nkumva nkumva umugongo ibintu biranjomba ariko ubwo ni urudodo rushaje cyangwa se sinzi ikintu bari barandudesheje niba ari imikwege niba ari ibiki niba urudodo ari mushipi ntiwamenya noneho ikabuga najyaga njya ku gasantere nka santere do sante kari aho hafi bakamvura I Kigali ngezeyo naho bigenda gutyo naba numvise akantu kamfashe cyangwa se mbabaye ngomba kujya kwiyomoza cyangwa kujya ngo bo muri gisebe ari aha mu mutwe ari mu mugongo ari hano kunda hose bigomeza gutyo aho ho nari nageze amahirwe yo kubona umuganga warufi wikoreraga byaranyemera tuzajyuza nkuvura cyane ko no muri iyo famiye nabagamo yariye nubundi kwa cyenda kwa birageze batina amashuri nange subira kwiga uko twa tutararangiza nagiye kurangiriza isave save ndagenda ndiga ndatsinda ngira amahirwe ngira ntsindira no kumanuta meza yewe ubwo mpita mbona yuko bishoboka rwose nange mbona yuko ubuzima bwagarutse bishoboka ariko nubundi habaho mfite icyo kibazo cyo kuba narakomeretse mu mugongo aho nageraga hose nahitaga nshaka centre de santé aho hafi nkubwo ni igisave mu kwa cyenda mu kwa cumi mu kwa cumi na kumwe mu kwa cumi na biri niho twarangije muri ayo mezi yo hagati najyaga njya kwivuza kuri centre de santé bakajya kunkuramo indodo kuko buri munsi hari urudodo rwagomba kuvamo zari zaraburemo ndarangiza yarangije kubera ko abantu bose bari barashize baduha diplome y'amashuri yisumbuye ndayibona bukeye nyuma yaho hashize indi minsi bati kaminuza njya kuri kaminuza icyo gihe nari namaze kubona umuryango mbamo aho nashobora kuba nagenda byibuze nkaba nahaba bakaba bampa nk'itike ngeza ku ishuri kuri University Butare mbayo nkora icyiciro cya mbere cya kaminuza ndakirangiza ariko noneho kubera uburwayi nagiraga bw'umutwe biza kugeraho ngaho kwigabirana na kubera ko nari natangiye kugira ibibazo by'uburwayi buturuka ko ku mutwe kuko ubwonko warabutemye ari nabyo mbana mu bwonko bw'ubumuga gusa ni birebire ntabwo ubwo nari ngerageze guhina aho nyuma ndangije muri iyo kaminuza icyiciro cya mbere navuga ko nari naniwe kwiga kubera ko nagize ikibazo cy'uburwayi bw'umutwe kuko niba mu bwonko wibagirwa cyane cyangwa se udakora ubwonko budakora ntabwo wakomeza kwiga nicyo cyatumye nakomeza kwiga kaminuza yose ngo nyirangize nk'uko nabyifuzaga gusa ariko ndangije icyo cyiciro cya mbere ngira amahirwe nza kubona akazi ubu ni umukozi nkorera leta aho ngaho nditunze hagati aho ngaho naje kurongora nshaka umugore nawe w'imfubyi turabana ubu ngubu dufitanye abana babiri tugarutse inyuma gatoya mbere ya jenoside nifuzaga ko wambwira amazina ya papa na mama njyewe ndabibuka njyewe ndi mwene ko bukeye Stratoni na Mukagashugi Asteria navukanaga imfura y'iwacu yitwaga Rutayisire Emmanuel akurikirwa na Mukarumongi Makorata nawe agakurikirwa na Rutaremara Laurenti wakurikirwaga na Rutabagisha Diogene agakurikirwa na Nyiramongi Pelagia agakurikirwa nanjye Marcel Rutagarama njyewe ngakurikirwa na Rutagengwa Gaspari bucura bwacu yitwaga Kayitesi Judith abo bose barabishe muri jenoside
bose baguye kumugina oya mushiki wanje witwaga Karumongi we ntabwo yaguye kuri paro kubera ko yari yarashatse yaguye aho yari yarashatse mu yindi komine nari mba nkubwira yuko usibye umwe ni utaraguye kuri paruwasi ya Mugina ariko abandi bose baguye kuri paruwasi ya Mugina muni wa wundi wigishaga muri petit seminaire oya ni utaraguye ni mushiki wanje mukuru kuko yari yarashatse yaguye aho yari yashatse noneho tugarutse muri genocide hagati abantu turi hahandi kuri paruwasi hari abandi bantu mwarokokanye mu bwice abantu kuko batema hari abandi bantu barokotse muri abo bantu batema abavuye muri iyo mirambo sinakubwira ngo ni runaka na runaka ntabuze gusa ku ruhande nabashe kubona yuko hari abandi bantu barokotse ariko sinzi niba ari mu masaka yarokokeye sinzi niba ari mu ishyamba sinzi ariko ndabazi batemaguye naho tuze nyuma ya genocide rero urarokotse ese abakugiriye nabi ababishe wabashije kugenda arabo ubona yeah arabona bashe kubona rwose abana nabashe kubona bazaga mu bitero byo kutugira nabi n'ubu bariho ba bagerageje kubura na muri za gacaca ariko barafunguwe baraho ngaho turahura baraburanye muri gacaca twaraburanye muri gacaca bagiye bahabwa ibihano se bamwe bahawe ibihano bamwe baracyarimo abandi ugasanga imyaka bari bamaze bafunzwe wenda genocide ikirangira ugasanga niyo myaka bamazemo bagahita babakura babakuramo abandi bakanafungurwa wenda no kubera isinema mpamvu zitandukanye usibye abantu wabuze n'ibyanyu byarasemwe birasahurwa byose nta kintu na kimwe cyasigaye nta n'amatongo gusa wibera i Kigali ubwo barashenye wabashije kwiyubaka ubu ngubu mb'i Kigali kuko n'ahandi naba niho habaye bacu twese nta i Kigali niho ahantu abantu babuze babo bose bakabamaraho sinshobora kugenda ngo mbaho ngaho ku matongo usibye no kutahubaka n'ubushobozi bwo kubutahubaka wibaza no kuba wajya kubasha kubana n'abo bantu bakugize gutyo abenshi banabona ugasanga hafi 80 ku ijana mu bagarukamo kubashinja ni wowe hanjye nzi neza usibye na gacaca itaranaza mu manza nyinshi zabaye zaba genocide zabaye ku Mugina ni mu bahamagarwa ba mbere kubashinja kuko bose narababonye na ubwicanyi bwarakorewe kugeza ku munota wa nyuma urumva umuntu wavuyemo bazi ko bari bazi ko napfuye nanjye nta kindi nta bundi bushobozi nakoze ni amahirwe y'Imana Imana yabikoze nkabona ndarokotse niyo mpamvu nkeka ko wenda nk'inzego z'ubutabera zanyitabazaga ngo zifashe kuko nuko bari bazi ko wenda nabasha kubona ubwicanyi kugeza ku munota wa nyuma ubona ubutabera muri rusange gacaca ubutabera muri rusange hari icyo bya kumurira kugabanya gahinda watewe no kubura abawe ntabwo bavuga ngo ijana ku ijana ubutabera kuko burya burya umuntu kubura uwawe nta kintu gishobora kuyisimbuza nta kintu nta kiguzi cyakugarura iwawe keretse umubonye ntibishoboka umuntu aragenda akajya mu butabera akaburana ejo wenda rimwe na rimwe usibye amategeko ashobora kuba nakoze na nabi akajya kujya gutyo ukabona arafunguwe ariko ntibivanaho ko ba bantu bawe yabamaze ibyarangiye nta kiguzi rero cyo gutabera ni bwiza birashoboka ariko nta kiguzi cy'umuntu wawe wabuze ukuvuga ngo uko byagenda kose agahinda k'abageza zahora ngafite n'ubutabera bwakorwa ijana ku ijana ntibuzansubiza abanje buzahana ba bandi bamemuke ariko ntibuzansubiza abanje unongere mbabone ese kuri ubu ngubu uba wumva ufite ibyiringiro by'ubuzima si iby'abawe wabuze
nko nyuma ukomere kuba ku muryango umva ufite ingufu zo kuzakomeza ubuzima ya jewe sinjya niheba mu buzima nubwo mbana no bumuga atewe na genocide unatuma bwatumye wende ntashobora kuba nakora ubuzima bwanje nkuko mbyifuza ariko nzi neza mora nizera yuko nzakira nzakira ku buryo bwose nzi ko zashobora kuzabona abavandimwe n'inshuti bakamfasha kwivuza nubwo wenda rimwe na rimwe kwivuza ubwonko biragoye cyane kuko rige nicyo kibazo cyahanini mfite cyane kuruta wenda hano mu bwonko iba nagiraga ingaruka zo zituruka kuba narate mu bwonko ariko jewe ikizere ndagihorana nziko uko byagenda kose mfite umuhate uko nzabaho niba byanankundiraga jewe n'undi wese twarukukanye nyumva namusuza ntituzabaho gutyo gusa se nayahe marangamutima ufitiye abantu bakugiriye nabi ndetse ubona ko bafite na bene wabo hirya no hino bafitanye amasano muhura ariko umva umeze uti yubona birakomeye kugira ngo nkubwiye ngo iyo mbabonye ngo ntacyo yabimbwiye nabankubeshye birakimbwiye kuba arampemuki nabanzi banje cyo rero umwanzi w'umubonye umwanzi n'umwanzi ni ukuvuga ngo muhamura abanzi kandi nawe arakubona nk'umwanzi kuko yarakwishe ntiwapfa iteka kubona ko ahora kubonamo danje akubona we moyo uko uzamushinja iteka azikuza ibye aziko nange iteka ndamubona nkavuga nti uyu muntu ntamugendeye kure buru ejo nejo bundi yageza gutya kankuraho ese umva umutima wawe witeguye guhimbabaza umuntu wese wazaga gusaba imbabazi urabona ko leta igenda ikangurira abantu gusaba imbabazi ariko ashaka gusaba imbabazi n'umutima uciye bugufi umva witeguye kumuha imbabazi mu mutima wawe aje akambwiza ukuri akambwira ati nige nishe runaka namwishe namushyize ahangaha aho nagiye nacuruka gahoro gahoro ni byiza kuko ababashe byibuze yafashe aba yakweretse byibuze umutima ushaka wo kuza kugusaba imbabazi yarangiza akakubwiza ukuri kwabawe aho bari byibuze ukababona ukabashinguka uvuga uti nzi ko bose bari ku rwibutso kuri paruwasi ya Mugina aho ndabazi aho nubwo bapfuye nabi ariko byibuze ntabashinguye icyo kintu cyonyine ubwacyo kipfa ko cyapfa gutuma utuza ariko ntabwo jyewe numva ko ubumwe wababareye burundu ntabwo kaba karimo kwica kukwicira jenoside ni ikintu gikomeye cyane n'abantu bavuga ngo muyibabarire biragoye kuvuga ngo ubabariye umuntu wakoze jenoside amubabare yo gutese keretse nzuri yabanje icyo kintu kiyo cyatuma wenda avuga ngo ndamubabariye ijana ku ijana aho ntibishoboka ubona ari ubuhe butumwa waha ku bw'umwihariko abantu barokotse bahuye ibibazo nk'ibyawe abarokotse bahuye n'ibibazo nk'ibyanjye ubutumwa mbaha iteka ubona bworoshye cyane ndababwira iteka nti imana yadushigaje ntabwo twasigaye kubera ko bo batugira impuhwe abatwishaga twasigaye kubera impuhwe z'imana dukunda kandi ifite icyo yadushigarije icyo rero nicyo tugomba kwerekana guharanira kubaho tukabaho kandi nzi neza ko tuzabaho ngiye uko byagenda kose si ukubikubwira kubera ko wenda ndi imbere ya kamera ndi konvenki ko nzabaho nabyara abana babiri nabyara batatu nabyara batanu ariko nzabaho ibyo ni ibintu mbwira
numufasha wanje ndabimubwira yuko tuzabaho muzabaho pe nabandi bantu basha kugira inama tubasha guhurira mu shyirahamwe yabacu kwicumu ndabwira nti muharanire kubaho tushya tugira gutya tugakora desante kwigisha abana bo mu mashuri yisumbuye tukabagira inama icyo tubabwira ni ukubabwira tuti wowe iga ushyizeho umwete ntidushaka kukubona wasinze ntidushaka kukubona uri mu busambanyi ejo zicwe na sida ntidushaka kukubona wandagaye kuko icyo ugomba guharanira cya mbere ni ukubaho nta kindi ni ukuvuga ngo ubutumwa mbaha ni ukubaho ni uguharanira kubaho nakugombye kubona kubajije ese hari abandi bo mu muryango usibye umuryango wa hafi papa na mama na mwavukanaga hari abandi ba nyukurume ba nyugusingira bagira bo mfite ba mfite babiri bo kwa data wacu n'umwe wo kwa masenge nibo barukutse nabo abo babiri bo kwa data wacu abo babiri uko data bacu bariho nuko batari mu gihugu bose bari ku rugamba undi wo kwa masenge yagize amahirwe ari hano Kigali abasha nawe guhungira muri mikori nararokoka nicyo wakongera ku banyabwawe ubutumwa muri rusange ubutumwa yabo hamya bwanje ni nka cyakizere nahoze mpabacitse ku icumu babwira nti humure nubwo waba uri mu bibazo bikomeye ubuzima ni ubuzima ntabwo kuva mu kibazo dufite ari uko uzahurya kwiyahuza ibitabi n'ibidroge bindi ngo ngo urimo urakemura ikibazo cyangwa urashaka kubyibagirwa ntacyo bimaze wowe gira discipline ubundi ukore ubuzima dutangire ubuzima kuko abapfuye bo barapfuye ntabwo dushobora kuzabaganura ntituzongera no kubabona twebwe abasigaye ahubwo tujye mu mwanya wabo tubakorere ahasigaye tubyare imiryango tugerageze ababishoboye bashobore kuba bakororoka twongere tubeho ahasigaye dukomeze twororoke ku buryo umututsi niwe wari waharaniye ko avaho burundu azongera akabaho murakoze.